tuvuye dukorera proje imwe niyo mpamvu twazanye hanyuma uyu mushinga witwa mu cyongereza horticulture and value chain ni ubuhinzi bw'imboga n'ibibukomokaho hanyuma twatangiye mu kwezi kwa cyenda dutangirana n'amatsinda atandatu hano muri Gisagara muri Huye ho n'amatsinda 16 yose hamwe n'amatsinda 22 agizwe n'abantu 642 birumvikana hanyuma ha rero muri Gisagara by'umwihariko dukorera igishubi hari amatsinda 2 mu kagari ka Gabiro tugakorera hano muri Ndora akaba amatsinda 4 abira ba muri Bweya rimwe ribidahwe n'irindi riba hani mukanye nayo matsinda ari hano muri Gisagara hanyuma rero ibi bikoresho mubona nkuko dukora ubuhinzi bw'imboga bugamije iki isoko no buhinzi bugamije iki isoko uyu muri hano ni umurima twigiramo kugira gute guhinga nuwo twigiramo guhinga ariko ibyo twige hano tukagenda tukabijyana hehe iwacu tukabishyira mu mirima yacu rero abahinzi twagiye tubaha amahugurwa atandukanye arebana n'ubuhinzi bw'iki bw'imboga rero mu rwego rwo guhangana n'ihindagurika ry'ikirere niyo mpamvu twazanye izi moteri niyo mpamvu twazanye izi ruzwayi kugira ngo umuntu ntahinge mu mvura gusa ubwo no muzobe yagira gute abe